yamaze iminsi humvikana amajwi y'abayoboke b'amadini n'amatorero avuga ko ho basengera hafunzwe cyangwa se hafunzwe ese iki kibazo giteye gite muri studio rero paul uri kumwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu musabyimana jean claude muri aka kanya agira ngo ajye kudusobanurira yabyimbitse urakoze Gloria ibyo uvuze kandi byari bishingiye ku bugenzuzi buriho bukorwa na leta harebwa niba insengero kiliziya n'imisigiti byujuje ibisabwa birimo ibijyanye n'impamyabumenyi z'abayobozi b'ayo madini n'amatorero ibyangombwa by'imyubakire ibikoresho byo kwirinda impanuka ndetse no kwimakaza isuku n'ibindi wari ubikomeje ko muri studio twakiriye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu umusaza imana jean claude ari nawe ukuriye itsinda rikora ubugenzuzi tubahaye ikaze murakoze muri bibiri na cumi n'umunani insengero kiliziya ndetse n'imisigiti birenga ibihumbi bitandatu bituje ibisabwa byarafunzwe ariko nyuma ibyuje ibisabwa bizagukomorerwa bikomeza gukora hanyuma icyo umuntu yakwibaza ku cyuma y'imyaka itanu aho kumvikana ibikorwa byo gufunga insengero murakoze impamvu twakoze ubugenzuzi icya mbere cyo ni uko ni inshingano zacu ni inshingano zacu ni inzego za leta gukurikirana ko ibikorwa byose bikorwa mu gihugu bikorwa mu buryo buri bwo mu buryo bwemewe kandi mu bikorwa mu buryo butanga umutekano ku bantu babikoresha ariko uretse n'ibyo ku ibyisengero by'umwihariko ni uko nk'uko mubivuga muri bibiri na cumi n'umunani hari harabaye ubugenzuzi ndetse hari abantu bagiye bagira ibyo basabwa kugira ngo bafungurirwe ariko nyuma baza kumvikana urumva abantu basengesha iyo abijeje ati tuzabikosora cyangwa tuzabikosora akenshi turabizera kubera ko dukurikije ubundi ko tubizera cyangwa se ko tubemera ariko nyuma mu minsi yashize byaje kugaragara ko hari ibindi twagiye dukomeza kubona twagiye tubona abantu benshi basengera ahantu hatemewe ndetse hagashyira ubuzima bwabo mu kaga mwagiye mwumva abantu bapfira rimwe na rimwe ahantu basengera hadashobotse ariko uretse n'ibyo twagira ngo tunarebe niba ibyo twavuganye koko byarakozwe niyo mpamvu rero twavuze tutireka twongere dukore ubugenzuzi turebe koko niba abo abafite ibyo basabwe barabikoze ndetse turebe niba hataba hari n'ibyavutse nyuma kimwe no gukumira ko hari ibintu bidasobanutse byakomeza gukorwa ahantu hasengerwa niyo mpamvu rero twa ubundi bugenzuzi dukira hamwe inzego zose turavuga ngo reka turebe turebe ese ibyangombwa bisabwa ngo ayo mazi asengerwamo cyangwa se ahantu abantu basengerwa ese birahari ese bafite inyubako inyubako zuzuje ibisabwa ndetse tunarebe niba ayo madini amatorero n'indi miryango bishingiyeho niyo bafite ibyangombwa byemewe na leta ni nabyo iri tangazo rya rgb rivuga ku bijyanye n'ibi bisabwa kugira ngo insengero zemererwe gukorerwamo bimwe ubona mu by'ukuri kubyuzuza bizafata igihe kirekire bitewe na mikoro y'izo nsengero ndetse n'imisigiti si ubundi ni ngombwa gutegereza ko ibisabwa byuzura byose kugira ngo zikomorerwe ibyo byangombwa bisabwa ubundi mbere y'uko bakwemerera gukora ugomba kuba ubifite ku buryo uwaba akora atabifite ubundi ni ukunyuranya n'amategeko ndetse n'amabwiriza ahari ariko uretse n'ibyo bishobora kubangamira umutekano w'abahakoresha kuko ni ibintu bisanzwe ubundi bisabwa ahantu hahurirwa n'abantu benshi kuko niba tuvuga ngo inzu igomba kuba yubatse yuzuye icyo ni ikintu gisanzwe igomba kuba itashobora kwemera ko amajwi yayo yasakuriza abantu batari muri ibyo birori ni ngombwa igomba kuba ifite umurindankuba murabizi ko hari ibibazo bijya bivuka ukumva nk'ubakubise abantu ibyo ni ngombwa igomba kuba ifite ubwiherero ni ngombwa ntabwo abantu bashobora guhurira ahantu hatagira ahantu ho kwiherera ibyo ntibishoboka igomba kuba irekura umwuka ukinjira ibyo ni ibintu bisanzwe ntekereza ko nta kintu kidasanzwe gisabwa ahubwo iki ni uko abantu babyumva kandi bakumva ko ntabwo biri gukorwa kugira ngo bagire uwo baguze gusenga ahubwo ni ukugira ngo umutekano wabo ndetse n'intuze njye basengera bikorwe neza niba kugira ngo batangire gukora basabwa kuba bujuje ibyo byangombwa aba mufungira tubona mufungira icyuho kiba cyabaye ibyuho biri muri ibyo bintu byose icya mbere urebye ahantu basengera hari aho ugiye ugasanga abantu barasengera giriroma ariko nta rusengero ruhari ibyo mujya mubyumva abantu bazengera ku misozi abasengera mu buvumo abasengera mu bitare abasengera ahantu hariya mu mazi ndetse n'ahandi hateza ndetse rimwe na rimwe n'impanuka abo murabazi barahari twabaruriye tumaze kuharura ahantu twabaruriye ahantu harenze ijana n'umunani hameze gutyo mu gihugu ndetse hakunda gushyira n'ubuzima bw'abantu mu kaga aho turahazi hari abandi wagira ngo nsanga nibyo aho hari inzu ariko iyo nzu mu by'ukuri ntabwo ifashije ntabwo itanga umutekano ku buryo wibaza ukuntu bayisengeramo ibyo rero aho ngaho tukabona hari ibibura tukabibabwira hari n'aho twageze usanga hari ibisabwa n'ibyo tunababwiye ukuntu hagomba kuhakumira amajwi kuba hari isuku isuku ni ngombwa ahantu hose mu agenda ubwiherero ahantu abantu bakarabira amazi n'ibindi ibyo ni ngombwa ndetse n'ibindi bijyanye n'inyubako ibyo ni ngombwa ariko uretse n'ibyo niba ari ubuyobozi bw'itorero bugomba kuba bufite n'ibyangombwa leta bitangwa na leta bibemerera koko gukora ako kazi harimo ibyangombwa by'urwo rusengero ibyangombwa by'inzu bakoreramo ndetse n'ibyangombwa by'abayobozi uh, b'ukwemera kuko nanone ntabwo uh, ni ibintu biri mu mategeko ni ibintu bisanzwe tuzi basabwa uh, umuntu wese akabisabwa kandi ababifite rwose nta kibazo bagira uh, uh, abatabifite nab bo bashishikarizwa gukomeza kubishaka eh, kuri icyo kijyanye no kwiga ko abayobozi b'amadini ndetse n'amatorero kuki bisabwa abayobozi bo mu nzego zo hejuru kandi bo bigisha bonyine ibi ni bintu byaganiriweho hagati y'urwego rw'igihugu b'ibiyoborere ndetse n'ubuyobozi cyangwa se hamwe rihuje amatorero n'amadini mu rwanda hari ibyo baganiriyeho icyo gihe muri bibiri n'umunane cyane cyane bijyanye n'impamyabushobozi z'abayobozi b'amadini n'amatorero kandi ibyo babyumvikanyeho ndetse bahabwa n'igihe cyo kubyuzuza kandi icyo gihe cyararenze icyo gihe cyararenze ni nayo mpamvu mu byo tureba twewe ubundi tureba ko abantu bujuje ibisabwa ariko ibyo bisabwa byashyizweho mu bwumvikane hagati y'urwego rw'igihugu cy'imiyoborere n'amadini n'amatorero bimaze kumvikanwaho bahabwa igihe cyo kubyuzuza ndetse kiranarenga ni ukuvuga ngo uyu munsi nta muntu wagombye kuba akora uwo murimo atabifitiye uburenganzira aho dusanze rero bimeze gutyo nabo tubasaba kuba hagaritse iyo mirimo kugeza igihe bazabonera ibyangombwa bisabwa ku birebana n'icyemezo cy'imikoranire n'akarere kiri mu bigenzurwa haba hari amadini n'amatora afite ikibazo n'imikoranire n'inzego za leta ikibazo cy'imikoranire oya nta dini rifite ikibazo cy'imikoranire n'inzego za leta rwose aba ni ibyemezo bisanzwe biriho ni nayo mpamvu uganiriye n'abayobozi b'amadini n'amatorero ntabwo yose afite ibyo bibazo abafite ibyo bibazo ni abatabifite kandi batabifite inimoto basaba ko babishaka abazabibona kubera ko bagaragaje gahunda y'ibikorwa nta kibazo kandi abatazabibona cyangwa se abatazabishaka ubwo bazabahisemo nabo kudakomeza gukora uwo murimo kandi ntekereza ko abenshi cyangwa se ababikora koko babishaka banabikwiriye bazakomeza kubikora hari abo twajyaga twumva bajya gusengera mu misozi bajya kwinjingira mu mashyamba n'ahandi ubu ntihaba ari abagiye kwitwaza ko hari insengera ingero zabo zafunzwe noneho umubare waba tubona mu misozi n'ahandi hashobora gushyira n'ubuzima bwabo mu kaga bakiyongera cyane dutekereza ko abanyarwanda barasobanukiwe abanyarwanda barajijutse bihagije ku buryo ibi byose biri gukorwa mu nyungu zabo kuburyo dutekereza ko nta muntu wafata iyo risike yo kujya ahantu hashyira ubuzima bwe mu kaga kandi ibi birajyana no gukomeza kwigisha abantu kutubabwira ko umuntu wese ufite igikorwa agiye gukora uretse no gusenga n'ibindi bikorwa byose abanyarwanda bakora ubundi basabwa kubikorera ahantu hemewe ahantu heza kandi ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga kandi iyo misozi ayo mashyamba abantu bajyamo nijoro ibyo bitare n'ibindi ni ahantu hashyira ubuzima bwabo mu kaga ku buryo hamwe mu hantu tubasaba Kuta, kudakoresha n'ibyo nyibyo birimo kandits zakomeza kuganira ku, n'uwagerageza kubikora cyangwa se n'abantu bahasengeraga tubasaba ko babireka bagasengera ahantu hazwi ahantu hemewe kandi ahantu koko hafite ibyangombwa bihagije bituma abantu bagira umutekano uhagije ni ku kijyanye n'abashobora kubyita kuvutswa uburenganzira bwabo bahabwa n'amategeko harimo n'itegeko nshingabo bakavuga ko iki cyemezo kibavutsa ubwo burenganzira bwabo bumwe basubiza iki ibi byose bikorwa mu gushyira mu bikorwa no kubahiriza amategeko kandi amategeko yose ugenderaho ashingiye ku itegeko nshinga ndetse no guha uburenganzira abaturage n'uko uburenganzira bw'umuntu ntabwo bukuraho uburenganzira bwa mugenzi we ni ukuvuga umuntu ushaka gusengesha cyangwa gushinga itorero agomba kubahiriza uburenganzira bw'abazahasengera akabashakira uburyo bwemewe n'amategeko bwo gukoreramo kugira ngo nabo uburenganzira bwabo bwubahirizwe kandi ibi byose nyine biri gukorwa twubahiriza ndetse rwego rwo kubahiriza ibiteganye n'amategeko tugenderaho nk'igihugu turabashimiye murakoze namwe